Ni hagati ya saa munani na saa cyenda nibwo tugeze mu murenge wa Gataraga ahubatswe umudugudu wa Gatovu ni mu ntanzi za parike y'igihugu y'ibirunga. Inka batujwe muri uyu mudugudu wa Gatovu bahawe kuzibonera ubwatsi ngo ni ikibazo gikomeye. Bamwe mu batujwe muri uyu mudugudu batubwiye ko intandaro ya byose ngo ari uko ubwatsi bateye bazi ko bazabugaburira inka zabo ngo ubuyobozi bw'akarere ndetse n'ubw'umurenge wa Gataraga ngo ubwatsi bateye babwihereye abandi. Tukiza muno baratubwiye ngo tujye kwikorera ubwatsi murezayo. Ubwatsi tujya kubwikorera batubwira ko tugiye kubuterera inka zacu bazaduha. Noneho n'igihe cyo kuza kuduha inka abayobozi baza tukajya kubatambagiza ubwo bwatsi kugira ngo baduhe inka. Ariko inka zamaze kuza zikigera hano ubwatsi ntabwo twabonye, twaje kurago tugasanga buri kwikatira abaturage bo hanze twe ntitububone. Noneho tujya kuzana ubwo bwatsi turabutera, batubwira yuko ubwo bwatsi buzaba ubw'inka zo bazaduha. Ndetse na meya w'akarere ka Musanze yavuze yuko badutereye ubwatsi aho ngaho, ariko kugezana n'ubu ngubu ubu bwatsi ndabwo turabubona. Ngo kubura ubwatsi bitereye bazi ko bazabugaburira inka zabo ariko ntibabubone, ahubwo bugahabwa abandi batanabuteye, ngo ingaruka bigira ku nka zabo nuko ziri kubura ubwatsi kugeza amagingo aya. Nk'ubu ngubu nta bwatsi tugira, tujya kwahira wakwahira mu murima w'abandi bagufata ukaba utanze amafaranga, iyo rero baguciye igihumbi cyangwa bibiri urumva nyine ubure nari no guhomba cyane. Twasaba yuko batuvuganira ubwo bwatsi twateye bakabuduha abanyankatwe nk'abanyamudugudu tukajya tubugabura kuko nitwe twabuhinze. Amatungo yacu bitewe n'uko ari ndaho dufiteho guhinga nda n'umurima dufite bivuga ngo tujya kwahira mu mirima y'abaturage bakatwirukaho. Mutugira ubuvugizi rero ubwo bwatsi bwacu twateye bakabudusubiza, natwe inka zacu zamererwa neza twaya turashakishiriza ubundi bwatsi ariko dufite ahantu turi gukura ubwatsi. Umuyobozi w'intara y'Amajyaruguru Bwana Gatabazi Jean Marie Vianney tumubajije kuri iki kibazo ubwo yasuraga aba baturage batuye mu mudugudu wa Gatovu yadusubije muri aya magambo. Ntabwo ibintu byose leta yabishobora, umuntu arakora inka ubundi inka ni uruganda. Iyo umuntu aguhaye inka ugashobora kuyigaburira ikabyara, iyo uyigaburiye ikaguha amata ubona amafaranga ukagura ibiryo byawe. Hari n'igihe ushobora no korora ku buryo ushobora kudakenera ubutaka ugakoresha uburyo bugezweho, ariko icyangombwa cy'ibanze ni ukubona icyororo, icya kabiri ni ukukibyaza umusaruro, ahasigaye nawe ugakoresha ikoranabuhanga rigezweho kugira ngo udakoresha ubwatsi bwinshi kandi udafite ubutaka buhagije. Kandi leta ntabwo ifite amasambu ngo ivuge ngo tugiye kubashakira amasambu, ariko nabo ubwabo bakoranye n'abaturage, abaturage badafite inka bashobora kugenda agahinga ubwatsi ku mirwanya suriya muri mutozi udafite inka akabura ubwatsi akabukoresha. Aho kugira rero ngo abure ubwatsi kubera ko adafite isambu yakorana n'abaturage bagenzi be. Ubusanzwe imiryango 40 ituye muri uyu mudugudu wa Gatovu niyo yahawe inka, mu gihe uyu mudugudu wose utuyemo imiryango isaga 60. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Musanze mu Majyaruguru y'u Rwanda.